Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe. Nitwa Dushime Philbert, nkaba ndi umuhanzi uririmba ukanacuranga indirimbo zahimbiwe Imana. Naho nanyura mu cy'urupfu, sinzatinya ikibi. Nejejwe no kubabwira zimwe muri gahunda mfite mu minsi iri imbere, by'umwihariko nkaba mfite ibikorwa binini ndi gutegura. Ibyo bikorwa nabiteguye mu rwego rwo kugira ngo mfate ibihangano byose mfite kuva nkiri umwana mutoya. Mfite imyaka 13 nibwo natangiye kujya ndirimba, kugeza ubu ngubu haciye imyaka myinshi. Ndagira ngo ibyo byose nzabihuze mbere y'uko bijya ku muzingo, album y'amajwi n'amashusho, mbyereke inshuti zanjye, mbyereke umuryango wanjye. Ndi muri we ndanyuzwe, ndi muri we nambaye imbaraga, ndi muri we mfite amahoro, uwo niwe nakiza ntera. Byereke abantu bahora bamba hafi, bangira inama buri kanya, abashumba bamfasha mu kungira inama. Synthèse izakorwa cyangwa évaluation izakorwa muri icyo gikorwa niyo izatuma bavuga ngo ukora ibi ngibi bigenze gutya, cyangwa turabona uri ku rwego rumeze gutya, uracyafite byinshi byo kwiga, subiraho ugende wige mbere yuko usohora izo ndirimbo. Ni muri urwo rwego nabiteguye. Nkeneye évaluation kuri abo bantu bakomeye, niyo mpamvu nashatse guhuza abantu bakeya ariko bafite icyo basobanuye, bazi ubwenge, basobanukiwe n'ivugabutumwa rinyuze mu ndirimbo no mu bundi buryo bwose, ngo mbahurize hamwe dusangire uwo munsi. Icyo gikorwa cyiswe Data Wera Nanjye Ngukuriye Ubwatsi, giteganijwe ku itariki 30 z'ukwa 12 ku masaha ya saa 12 kugeza saa 3 z'ijoro. Turabararikira kubana natwe. Ni muri la salle ya Auberge d'Accueil mu Kiyovu, hafi n'urusengero rwa EPR Paruwasi Kiyovu. Twifuza ko muzabana natwe tugasangira ibyo byiza Imana izaba yaduteguriye. Hazaba harimo ibishya byinshi, bwa buryo bwanjye nkoresha ncuranga ibyuma byinshi nise imizi style buzaba buhari, uburyo bwa acoustique buzaba buhari, tunatarame dushima Imana kubwo gusoza umwaka duhimbaza Imana. Murakoze cyane.